nagira ngo noneho turebe performance zayo muri uyu mwaka uko ziri kwitwara. Ni ekipe ya Barcelona mu mikino bamaze gukina ya La Liga imaze gutakaza imikino 2, umwe batsinzwemo ibitego 4-2 n'undi uheruka batsinzwemo igitego 1-0. Iyo ni imikino yombi Hans Flick yatakaje yabaga yabanje uwitwa Lamine Yamal ku gatebe cyangwa se adahari atamufite. Match ishize ntago yari amufite, ariko nyine ni nizo match amaze gutakaza, mu gihe Real Madrid nkuko twabivuze imaze kunganya match 3 igatakaza imwe yatsinzwemo na Barcelona ibitego 4-0. Ukurikije izi performance zihari nuko ama equipe ari gutsinda, uko ziri kwitwara mu byukuri consecutive games, ko uko bazitwaramo, izo batsinze izo batsinzwe nuko bari kuzitsinda, urabona ni yihe ishobora kurangiza iri imbere y'iyindi buryo dushaka kuvuga ngo noneho now title izatwarwa n'uyu. Uko ngarutse inyuma gatoya, indi yakaba ihangana nazo na Atletico, ako Atletico urabona ko iri kure pe, ni equipe itaka iri kunganya imikino myinshi cyane. So izo ebyiri rero nkuko zikurikiranye kuri list, urabona noneho ukurikije nuko ziri gukina, forme uko zimeze, abatoza bombi, urabona niye we ku giti cyawe uri guha amahirwe ko izatwara La Liga uyu mwaka? Ni Barcelona, keretse wenda nibigeramo hagati wenda ikivangira cyangwa igahura n'ibindi bibazo wenda nk'ibyo Real nayo itangiranye, ariko ibyo Real nayo ifite muri iyi minsi, ariko nta gihindutse Barcelona ntago wenda mvuga ngo yego muri no minsi imbere ba Rodrigo baragarukana abandi, ariko Barcelona iracyaye. Kandi ikindi kintu bose barumvikana, so kuvuga ngo wenda hari umukinnyi uvuga ati wenda ngenda hejwe cyangwa se sindi kugira reka, bose barumvikana, bariyumvana. Mbega iyo umukinnyi arabanza ku gatebe akabyumva nyine akanabyakira. Nk'iyo urebye nko kuri El Clasico baheruka gukina, babanjemo umupeti muto ya Fermin Lopez, bagiye gusimbuza bazanamo Frankie de Jong, kandi bose ugasanga barumvikana nyine, ugasanga umwe niba ari umupeti wo mu academy, undi akaba nawe ari umutitiri wa Barcelona mu bakinnyi bakuru, ugasanga nyine nta kibazo mbega biteza muri equipe. So ikintu navuga Barca barumvikana, niba habanje umukinnyi ni credit barabyemeranyeho, nta mwuka uri muri squad, bose barumvikana. So kuvuga ngo match zose Lamine Yamal yabanje hanze cyangwa se atakinye barazitsinzwe, ni intege nkeya za Barcelona, yego. Ako ikintu mbona cyo Lamine Yamal ni umupeti witaye cyane kuri fitness, ni umukinnyi physique aribatse, ni umwana mutoya wenda utari ufite n'umubiri wenda uvuga ngo yakoze physique bya hatari, yaje ari umupeti muto ubona nyine nta physique irenze. Ako ubu ngubu ikigaragara cyo Lamine Yamal ni umukinnyi ujya muri duel akazitsinda, ni umukinnyi uhindura imipira nyine neza, akarekura imipira myinshi muri profondeur, agakira amashance menshi. Ni umukinnyi ubona nyine, njyewe uko mbibona ndabona ino sezo yose Lamine Yamal ahari, kandi ndabona Barcelona ni ikipe mpamahirwe ku bikombe, yaba Ligue, yaba Champions League, yaba na Championnat. Ni amahirwe menshi cyane Barcelona kabisa. Ndabyumva neza cyane, equipe ya Barcelona niyo ihabwa amahirwe tunakurikije forme mu byukuri ifite, buri wese arabibona. Ariko reka tujye kubatoza nanone gatoya. Umutoza Carlo Ancelotti ni umwe mu batoza bari mu mazi abiri. Bishoboka ko ibintu bikomeje kugenda nabi mu minsi iri imbere, banamutega imikino yayitsindwa, Perez akaba yamusezerera cyangwa se akaba yatandukana na Real. Twabonye yuko
ni ekipe itihangana iyo iri gutakaza. Benzema niwe wabivuze neza ngo iyo uri umukinnyi hariya batitaye ngo watwaye Ballon d'Or, imikino 3 ishize utaratsinda, you mean nothing to them. Carlo Ancelotti kuba yamara imikino myinshi umusaruro watari mwiza bimushyira mu mazi abira. Uwe noneho akwiye gukora iki kugira ngo abe yaramira kariyeri ye muri Real Madrid, azahasohoke neza ahabwa icyubahiro akwiye kuba ahabwa nk'umutoza ufashije Real cyangwa se ukoze ibintu bidasanzwe muri Real mu myaka itambutse. Si ukuvuga uko yasohoka kose ibintu bidasanzwe arabikoze Carlo Ancelotti. Igihe cyose yasohokera azasohoka ahabwa indabyo ze. Ahubwo ikintu nanone ibyo ntabwo wabizana kuko muri Real business iyo ibintu bikoraniye cyangwa se ukaba mutabyumva kimwe bakwereka umuryango ni world class, na buri muntu wese aba yifuza kujya kwa Real. Yego ntabwo ari buri wese, ariko abantu benshi bafite karite nyinshi zitandukanye baba bifuza kujya kwa Real. So ntabwo byanungura Carlo Ancelotti bamuteza imikino, kuko si ugutsindwa gusa, ahubwo yatsinzwe no ku kinyuranyo gisebetse cyane, kuko nk'iyo utakaje match ebyiri zose zikurikiranya mu Santiago Bernabeu, warangiza ukazitsindwa ku bitego bagushyiramo ibinyuranyo bitatu kuri bingahe 4-0, kandi uzitsindwa n'amakipe muhanganye. Nanone urumva muri Champions League ni Milan bahanganye yikubise ibyo 3-1, kwa Barcelona ni bihangaye muri La Liga yikubise 4-0. Urumva binababaza abafana cyane buryo ari nuza nandi kureba video nuza bapari kumwe na Hazard abafana bari kuvuga ngo Mbappe ari kuba Hazard na Eden Hazard mu kibuga ndetse n'inyuma no hanze y'ikibuga. So Mbappe nawe byaranze, ni ikintu Carlo Ancelotti ateze kukibona ari uko batangiye kumutega iminsi. Yakabaye bireba ubu ngubu akavuga ati Mbappe byaranze, reka wenda mbanze gerageze n'izindi show, wenda si Jean Mbappe akavuga ati Mbappe nzongera kumuranya, nkuko atigeze avuga ngo Hazard ubwo byanze reka ngumye mugerageze. Usibye ko Hazard nyine nawe yagize ikibazo cy'imvune bigatuma nyine bigenda bipfa nyine biba bibi, ariko ubundi nk'iyo umukinnyi Mbappe byanze, ubizi yuko ufite abandi bakinnyi ba backup bakwitwara neza, nabo bashyiramo nyine ukareba ikipe ikabitsinda, bakugenda umwintegrating nyine mu ikipe gake, ariko nyine utagiye kuvuga ngo ugiye kuriskinga nyine akazi kawe, kuko kwa Real nyine ntago wavuga yego barakuba bakanabyemera yuko hari icyo bakora, ariko bo ntago bashaka nyine gusubira hasi. Bavuga ati Real igume hejuru, Real igume ku isonga. Nicyo kintu navuga. So umufana wa ekipe ya Real Madrid ndetse n'uwa Barcelona, dore ko arizo twari turi kuvugaho, umufana wa Barcelona niba nabyumvise neza wabisobanuye, yitege ko isaha ku isaha baserebrira La Liga ndetse cyangwa na Champions League. So uwa Real we yitege iki? Umufana wa Real icya mbere babanje kubura iyo Barca gutsinze ibitego bingahe byose, ufite intwaro zawe wizeye biba bigoye. Noneho ukaba udafite gardien wawe nka Thibaut Courtois, nanone biba bigoye. Ikintu cya mbere umufana wa Real yakwitega wenda ni impinduka zo zigomba kuba, bagomba bitege wenda umutoza we nta kintu bivugaho, kuko Carlo Ancelotti yanahindura ibintu akitwara neza, agakora wenda n'ibitangaza n'ibyo turi gutekereza wenda akabihindura, ariko ikintu cya mbere mbona bagomba kwitega ni kuzana abakinnyi bashyashya. na Real igomba kuzana abakinnyi bashyashya, nicyo kintu cyayirengera, cyangwa se ariko abakinnyi bashyashya bagomba kubazana, kuko nicyo kintu cyonyine cyayirengera, kuko irabakeneye bya hatari. Nko mwanya wa Carvajal, Vasquez yego
ni umutitireri amaze imyaka myinshi ariko nawe akeneye umuntu umushyiraho iyo pressure, nicyo kintu navuga. Nibyo ngibyo rero kuri aya ma ekipe yombi uko ari abiri tukaba tuyasojeho mu by'ukuri. Tubabwiye rero bimwe mu byo mwatekerezaga cyangwa se abenshi mwibazaga. Turagushimiye wowe ukurikira iyi video kuba wabonye ifite ibice bibiri, no kugira ngo tubahe ibintu byiza kandi bibanogeye. Warakoze rero gukora subscribe, ni iby'umugisha. Nawe utureba utarayikoze nagusabaga ngo uyikore udushyigikire mu by'ukuri. Niba ushaka kandi kudushyigikira, dufite imbuga tubonekaho. Wanyandikira kuri Instagram ni Erimogene02, ndetse ukaba na Mugisha Eri wamwandikira kuri Sameri. Izo ni imbuga nkoranyambaga tubonekaho umunsi ku wundi. Turabashimiye rero mwebwe mubana natwe.